byo gufata chambre umwe chambre y'undi ye ubwo byashwanyutse ndimo ndambwira nti garuka muri chambre yawe ugaruke muri chambre principale sinkubwiye ngo turyamane sinkubwiye ngo iki ariko uburi hano none nshobora kubivuga ndayimubwira ko mukora Kanya ukigira gutyo kumva Rwaburinda kubwiye ko gukunda kandi urabizi ko ni umugabo watandukanye n'umugore afite n'abana babiri wowe uracyari umukobwa ntabwo byakugoye byarangoye nta kintu ndicuza ko namubwiye nawe ntago ndabona yicujije ko hari icyo yamenye ntabwo nakibuka waramukundaga birenze uzi impamvu atakibuka ikintu cyose yambazaga nkamara kugiclarifying yahitaga akibagirwa yahitaga ashyiraho vi CV yahitaga akibagirwa ku buryo uyu munsi wa none agerageza kwibuka ibibazo yambajije ntanabyibuke waramuforomasi ntabwo namuforomasi naramunyuze oya ukuntu bimeze rero iyo namaraga kunyurwa nyine kakobo kabaga kifunze bikarangira niyo mpamvu nyine yaravuze ngo naramunyuze bitabyibagirwa ariko yanakunyuze kamera impungenge zishize biba birangiye yanakunyuze icyo kintu yaranyuze wanyuzwe bikomeye cyane n'umugabo wawe yego atanaba n'umugabo wawe we niyakunyuze mutana abana Rwaburinda urumva iyo atanyura ntabwo ariko iyo atanyura sinari kumuzana ugize gutya wa musore wa mugabo wari ufite umugore ufite abana babiri akugejeje igitekerezo ati sinifuza kuryamana nawe mu gihe tutararushinga avuze ibintu navuga ko bisa naho bihabanye n'ibyo umuntu ashobora gutekereza ntiwatunguwe wabyakiriye gute njya bimubwiye ukanya ujya kubitekereza wari ufite izo mpungenge ufite impungenge z'uko reka tubyite gutyo azagusaba igihe kitaragera ariko akumva arashaka ko umusanga kuri hoteli arayeho muryamane arayemo ngo mubikore nta kindi waba umusanga gukorayo ati ngwino nyine ndumva urumva nimba kuva nzi ubwenge kugera uyu munsi ababyeyi batumvikana ibishoboka byose gukorwa kugira ngo ubwumvikane buboneke byaranze nk'umwana wakuriye muri ibyo bintu nakuranye ibyo bikomere nyine igikomere gikomeye nuko nakuze ntumvikana na data na bugingo n'ubu navuga ko tutumvikana ijambo utakwira utabwiye kanyaraniriye ni shu bwira kanya mu gitondo iyo ubyutse ukabona umugabo wawe murabyutse ni nko kwisitatinga mashine yo mu mutwe wongeye kubona kuri kumwe na Rwaburindi mu mutima n'iki gita cyiza bite n'ibyo mwaciyemo bite n'ibyo wibazaga mbere n'iki gita cyiza mu mutima wawe nawe nkunda kubimubwira mura nyine mubaza nti turi umugore n'umugabo oya numva ntabyumva numva ibintu nyine byandenze nyine ndabimubaza kenshi ariko uyu mubaza bitewe nawe n'ibyagutunguye kuri we cyangwa n'ibyagutunguye mu rugo nta nubwo nzi impamvu sinzi impamvu numva bihora ari ibintu bitangaje harashyira ibirenge hasi simbizi pe ntabwo mbizi kuko akora iki kidasanzwe gituma umukunda gutyo gituma wumva ko byose ari byiza nyine arasekeje reka da akora ibintu nyine ntabwo nabivugira ahangaha ariko ibyo bintu utavugira ahangaha tuhita dukeka ibindi ikaze mu kiganiro inkuru yanjye uyu munsi ndi kumwe n'umuryango ukomeye cyane hano mu mujyi wa Kigali mu Rwanda bakundana bikomeye cyane sinzi ahantu nza kubihera kanya mihere he aho ushaka Rwaburi urabyemera muhera aho ushaka hera aho ushaka mere kwitayita aho ushaka hose tubaye ikaze mu kiganiro inkuru yanjye ndi kumwe na Rwaburindi Dieudonné n'umufasha we Kanyana Giselle Uwimpaye amazina atatu yose na Rwaburindi uzamushakira irindi
ahubwo nzafata iryanjye ndi mwongerere. ariko ararifika yakuranye Eh? ntabwo ndivuga yitwaga de petisi oya yitwa batoto kunumva inakurikiraho oya rekera totoreba yarangiye. amakuru y'iminsi se Ni amahoro. ufite njye nishimira kubabona, nishimira kubona couple gusa muri bamwe mu bantu narebye mu kiganiro hari muri corona bwa mbere mbabona ku mbuga nkoranyambaga mu itangazamakuru. ni icyo gihe nabonaga muri couple nziza bitewe noneho n'inkuru yanyu. couple idafite inkuru akenshi hagiye bitagenda neza, mwe mufite inkuru kandi ubona biryoshye cyane. Rikavuga ngo uyu munsi rero n'umwaka couple yanyu ni kimwe ishimira kidasanzwe. Turi muri 2022 mo hagati. Dieudonné Mbo ku bwanjye nishimira ko tubanye neza, tubanye amahoro yeah kandi dufite ubuzima bwiza. yeah nta kintu kiri special. Ikiri special ni uko urukundo rwacu ruhora ari rushya. Ruhare rushyashya bishyashya nko muri Ericave. Oya Ericave yararangiye. Ericave yararangiye. ya kanya niki kidasanzwe muri no misi muri kwishimira? nanjye ni icyo Mbese ibyo Claude ibyo Dieudonné avuze nta kintu wakongeraho? ntacyo mbese ni ibyo ngibyo. Ehe. Okay, reka rero tuhita dutangira ku rukundo rwanyu. Reka mpere ku mugabo Rwaburindi. Ujya gukunda Kanyana byaturutse kuki wavuze ngo uyu muntu agomba kuba umugore wanjye? Urukundo rwanjye na Kanyana rero rumeze nkaho byari ukuzuka kwanjye. Yego. Mpamvu ko byari nko kuzuka kwanjye nuko mu gihe cyatambutse nari naratandukanye. Nuko gutandukana rero bitewe nuko nari narashatse hari harimo amakosa menshi, gushaka utabyiteguye, gushaka utabitekerejeho, gushaka utafashe umwanya wo kurambagiza, ugashaka gusa kubera ko wateye umuntu inda mukabana kugira ngo umwiteho cyangwa se use nukavaringa ibyo ngibyo. Ariko igihe kiragera urwo rugo ntirwakomeza kubaho. Muri kudakomeza kubaho rero nagomba kongera gutekereza kwiyubaka kwanjye rero byasabye indi myaka irenze 2 ndi kumwe n'abana mbere yuko nongera gushaka Giselle. Yabivuzeho mu nkuru y'ubushize mwakoranye ntahari ko yansanganya abana, abo bana tukaba turi kumwe n'ibindi. So gukunda Kanyana rero cyangwa se gukunda Uwimpaye hari harimo ibintu byinshi. Harimo kumukunda ariko harimo no kwita ku byo nta narigeze nitaho mbere. Yego. No kureba ni iki nkeneye mu buzima, ni izihe ndangagaciro nkeneye mu muntu twabana, ni iyihe mico, ni izihe ngeso nkeneye mu muntu twabana. So naho ngaho urebye navuga ko kumukunda kwanjye ntago ari cya kibatsi gusa cy'urukundo, ahubwo ni urukundo ariko rujyanye no kwiyubaka. Yego. Nk'ikintu mbere wavuga guti nakoze ikosa, wavuga ngo ndarikosorera muri Kanyana. Oya ikosoreraga muri Kanyana. Navuze ko mu mahitamo yanjye ubundi ibintu bipfira n'impamvu ingo nyinshi tubona zirimo amakimbirane zisenyuka. Buriya hari ingo zisenyuka zitanabayeho kuko byose biterwa n'uko abantu batangiye. Iyo abantu batangiye umwe akina undi cyangwa se umwe yihisha mu wundi, bigatangira umuntu afite intego zihishe atabasha kwereka mugenzi we, undi nawe wenda bigaterwa n'uko afite ubushobozi cyangwa mikoro yo gushaka agashaka. Kenshi ibyo bintu ntago biramba kuko ibintu bituma umuryango cyangwa se urugo rukomera ni imico, ni ingeso, ni uburere abantu bashobora kuba bahuje cyangwa badahuje ariko bashobora kubibanamo. Nge rero ibyo ngibyo mbere ntago nari nashatse kubera ko ibyo ari byo nitayeho.
ahubwo byatewe n'uko nashaka gukavaringa amakosa nari nakoze. So ubwo rero ibyo bimaze kuva mu nzira, noneho naravuze ngo reka mfate umwanya wo kuruhuka. Ku bwanjye nashaka gufata imyaka 5 ndi kurera abana, ariko ni byiza kugira abajyanama, ni byiza kugira abantu bubatse, ugira abajyanama muganira ukababwiza ukuri kwibire kukubaho. Twari dufite famiye y'abantu n'inshuti zacu, nkunda kubivuga kuko ni ibintu byampinduriye ubuzima. Ntago ari iwacu mu rugo, ahubwo niyo famiye inshuti twaganiriye, ndababwira nti byagenze gutya, bari babizi ariko bashaka kumenya uko byagenze. Hanyuma barambaza bati nyuma y'ibyo uratekereza iki? Uzaguma uko cyangwa uzongera ushake? Ndababwira nti hanyuma y'imyaka 5 maze gukira agahinda, maze gukira ibikomere, nzongera nshake. Bakurikije imyaka abana bari barimo, bakurikije nanjye uko ngana, baravuga bati inama twakugira ni uko wabikora bitarenze imyaka 2, kubera ko hejuru y'aho ngaho abana bashobora kuzagira resistance ku wundi muntu uzabazamo. Aho rero niho nahise ntekereza mu bantu nari nziranye nabo, mu bantu twari dusanzwe tuziranye, ko navuze ibi ntago bizatuma njya gushaka ikantarange, ahubwo ngomba kureba mu bantu nziranye nabo. Muri abo nziranye nabo rero yararimo, noneho ntangira kureba ni ibihe bintu mpa agaciro, ni iyihe mico mbona nabana nayo. Kurumva nari nzi iyo byashwanyukiyemo uko yari imeze. Nanone nisubiramo ndavuga nshobora kuba ntarabaye umuntu mwiza, cyangwa se niki nahindura mu buzima bwanjye. Muri ibyo ngibyo no muri iyo self examination nimba ariko nabyita, kuko kwisubiramo nasanze umuntu twashobokana kandi mbona twarambana, twakubakana ubuzima bigakunda, twakundana hatarimo imibare cyangwa se hatarimo ibindi bintu birebire cyane. Ari Giselle. Yego. Uvuze ko uwikoreye isuzuma ry'igihe kitari na gitoya. Reka two kuvuga ku uwo mwatandukanye, tujye kuri wowe. Amakosa wibonagamo ugomba gukosora ni nka yawe? Irya mbere no koko naye narabanye n'uwo nguwo. Buriya nubana n'umuntu kubera ko mwabyaranye cyangwa se mwaryamanye, ko abantu bose baryama ntago ariko babyarana. Ariko nzi ko uyu mutego abantu benshi b'abajene bakunze kugwamo, akavuga ati wenda afite ingeso n'imico ntakunda, ariko se ko twamaze kuryamana ubu ngubu se namwanga nkajya he? Sibyo? Njye nashatse umuntu kubera ko twabyaranye, ariko mu by'ukuri ntago ari uko nari nararebye imico ye, ingeso ze n'ibindi. Rero icyo ngicyo nabonye ko ariho hantu hambere ibintu byapfiriye. Aha kabiri, mu mibanire isanzwe twarabanye, buriya iyo urugo rurimo amakimbirane biragoye kuvuga ngo uyu nguyu niwe munyamakosa, ubwo twese twari abanyamakosa. Ariko ikibazo ahantu cyari gikomereye ku ruhande rwanjye, nanavuga ko ariho nakoze ikosa, ni uguhitamo. So ubwo rero nari mfite amahitamo ya kabiri. nari mfite amahitamo ya kabiri, nagomba kuyakoresha neza, nka making sure ko nzahitamo neza, nkazahitamo umuntu noneho nafashe umwanya wo gutekerezaho, wo kwigaho, no kugiraho imigambi. Kuko mu bintu mvugana na Giselle, mutereta dutangira kuvugana, cyangwa se mubwira ko mukunda, mu bintu twavuganye ko tutazakora harimo kuryamana, kubera ko nari mbizi neza yuko iyo umuntu aryamanye n'undi hari uburyo ki, uretse no kuba amarangamutima wari usanzwe waratwawe, noneho bifite ukundi kuntu bita, hari uburyo bihindura ubuzima bw'umuntu. Ari nayo mpamvu bigora babikoze gusubira inyuma, nubwo babona ko imbere aho barimo barajya hatagaragara. Yes. Mbwira, ari ikintu gito cyane, ari ikintu abantu bakunze kugarukaho cyane cyane iyo ufite abana muri babiri, mufite urugo,
mufite abana noneho mufite abana babiri mwebwe mufite abana babiri uti ndakorera umwana ndatekereza ko ubwo umwana gutandukana n'uyu mugore byaba ari ikosa kuko byakwafekita abana. Icyo kintu we ntabwo wigeze ugitekerezaho? Naragitekereje ndetse nanagihagararaho cyane. Natinze gutandukana nawe ugereranyije igihe ibintu byatangiriye. Wenda sindi bujye mu buzima bwanjye nawe cyane, ahubwo ndashaka kuvugaho urwo rukundo rwanjye n'abana no gutsimbarara ku bana byanatumye ngera n'ubwo mbagumana, anagenda ashatse kubajyana rwose, ariko mpitamo kubagumana. Nakuriye mu muryango ababyeyi banjye batumvikana, barwana, ari intambara, ari induru. Abantu batuzi n'abandi bantu bagiye batwandikira batubonye kuri social media, abenshi baratangaye, baravuze ati ntabwo twari tuzi ko uzavamo umugabo, ntabwo twari tuzi ko uzavamo umuntu kubera iyo violence yabaga mu rugo. Rero byatumye nkura ntekereza kuzagira umuryango wishimye, kuzabana neza n'umugore, kuzarera abana banjye neza, kuzabaha ibyo data atampaye, kuzaha umugore wanjye urukundo data atahaye mama, ibintu nk'ibyo ngibyo. So mu bintu rero byatumye nanabana nawe muri bwa buryo navuze, hari harimo kuvuga ngo sinshaka umwana wanjye azarerwa n'undi muntu, cyangwa se nzagenda nshaka undi muntu tubeho neza, umwana wanjye yarakuriye iriya, ibintu nk'ibyo ngibyo. So rero ikintu cyatumye nsimbarara ku bana ni uko kubana na mama we bitari bikunze, ahisemo kugenda, ariko abana mpitamo kugumana nabo kuko we nagerageje uburyo bwose n'ubuyobozi n'abandi bantu b'inshuti n'amafamiye yagiye abizamo, ntibyakunda ko tugumana. Kubera ko rero ntari mbifiteho controle nyine mpitamo kugumana abana. Kuvuga ati warikunze kuki utaretse ko abatwara? Nawe ufite inkuru ye, nawe ufite inkuru yawe, kuki utaretse ngo abatware? Okay, ntago ari uko ntaretse ngo abatware. Burya iyo abantu bari kumwe cyangwa se hari abantu baba bareba ahantu ibintu bijya, tarika ngo abatware nuko tutumvikanaga aho yaragiye. Aho yaragiye ko atashaka kuhambwira cyangwa se ko ateruraga mubwira ati ngiye aha bizagenda gutya, abana bazabaho gutya. Ntago nari kumwemerera ko bajyana, kandi bari bato, kandi ngewe donc ni nk'uko umuntu yabwira ati ndagiye ariko ntakubwira aho agiye. Umuntu atakubwiye aho agiye kandi ajyanye abana, ukeneye kumenya ubuzima bwabo, kiba ari ikibazo. Aho rero niho hari harimo akabazo, kuko n'ubuyobozi bwari buhari. Urumva ibintu byanyuze no mu buyobozi cyangwa se ubuyobozi bwahagarikiye biba, ntabwo wabigiraho impungenge cyane. Barebye nyine umutekano w'abana waba uhari bigenze gute, nuko nyine abana ndabagumana. Tutarajya kuri Kanyana wiyumiwe. Nanjye nteze amatwi. Birumvikana byanze bikunze kujya mu rukundo cyangwa gushinga urugo ntirugende neza, ni igikomere cyuta ibindi byose. Ngo kwemo ni ikihe Rwaburindi? Nuko za nzozi nari mfite zo kuzagira umuryango, reka mbyite kwivurira igikomere nagiriye iwacu mu rugo rwanjye, n'uburyo natekerezaga kubyubaka, n'uburyo nabishyiragamo imbaraga, mbese uko nabyubakaga nyine byari bisenyutse. Ikindi ndi umuntu nakuriye mu muryango wa Gikristo batanemera na divorce, uretse ko twe twari tutaranasezeranye, ariko gutandukana kose nyine ni divorce. Rero cyari igikomere ko ntago nari narigeze ndota mu buzima bwanjye ko nzigira ntandukana n'umugore. So nk'umuntu uvuga uti nzatanga ibyo mfite byose, nzitanga, nzakora icyo nshoboye cyose kugira ngo urugo rwanjye rube rwiza, rutazasa n'urwo nakuriyemo. Nkajya kubona nkabona birashwanyutse. Ikindi navuga nuko nyine nubwo narakoze amakosa mu guhitamo no mu gutangira umuryango n'iki, ariko nari naragerageje gukora ibishoboka byose ngo urugo rubeho. Rero igikomere kiruta ibindi nyine nuko byashwanyutse. Utarigeze ubipanga yes, ko bigomba kuba ibyo bintu.
birumvikana kujya gufata icyemezo cyo kuvuga ngo ca hariya nanjye ce hariya ni ikintu kigora. Byarakoroheye kugira ngo ujye kubwira umuntu ngo ibintu bimeze gutya, fata inzira yawe ne fata inzira yanjye, kandi mwamaze imyaka mubana mwaranabyaranye? ntabwo ari ikintu cyoroshye ko twamaze dutandukana, twamaze hafi umwaka mu makimbirane akomeye cyane n'amafamiye azamo n'iki ibintu nk'ibyo, ariko senariyo za nyuma ni nk'amezi 2 ya nyuma, ariko cyane cyane ukwezi kwa nyuma, kuko ukwezi kwa nyuma yahatswe kugenda inshuro 3, donc ama weekend 3 akurikiranye, ku ya nyuma rero aragenda. So ikintu gihari nuko nta muntu n'uyu munsi wa none niyo tuvuganye n'abantu bari muri situation nk'iyo nari ndimo, niyo umuntu yaba arimo arapfa ubibona ko arimo arapfa, ntago aba afite imbaraga zo kuvuga ngo reka ngende. So rero iyo umuntu ageze gutya bati ngiye naramaramaje ntago ngishaka ko tubana, ugahendahenda ugakora iyo bwabaga, ugaterateranya, ugashyiraho za principe zose turimo turavuga bya gikristo, ibyahe iby'abana bato, iby'ubuzima bwanyu, ibya future n'iki, ukabona ntibikunda, bikanga bikarangira, urarekura nyine. Neza umuntu avuga ati ngende ndekura nigende, wamufata. Aho birumvikana. Ushobora kuba wajya mu gitanda kimwe, mu cyumba kimwe n'umuntu ufite ibintu mutumva kimwe? Mu buhe buryo? Kumwe n'umugore wawe, ariko urabizi ko ari ibintu byinshi cyane mutumvikanaho, gukomeza guhatiriza gutyo, kumva ko wakomeje guhatiriza, gukomeza kumubwira uti hari abana, hari ibyo tutagomba gusenya twubatse, kubasha kujya mu cyumba kimwe, kubasha kujya mu nzu imwe, ibyo bintu nabyo ntabwo ari igikomere navuga ngo ibyo ni igikomere, ariko ntekereza ko kujya mu cyumba kimwe mukaryama biba bigifite uruhengekero kuruta ko buri wese afata na chambre ye. Ko ndahamya ko ari abantu bakurikiye iki kiganiro bari muri situation nk'iyo turi kuvuga, hari n'abari muri situation noneho bafashe ibyumba, hari n'abari muri situation noneho hari n'abavuye mu ngo baragenda. Icyo gihe ibintu biba bimeze nabi, ariko iyo abantu byibura buriya biba bibi y'abantu batabasha no kuvugana. Kuba mwajya mu buriri bumwe mukaryama byo nge nta kibazo kinini mbibonamo, kuko byibura icyo gihe bigifite uruhengekero, ariko no hari n'igero nta n'uruhari. So twe rero izo etape zose zabayemo ibyo gufata chambre umwe chambre y'undi, ubwo byashwanyutse ndimo ndambwira nti garuka muri chambre yawe, ugaruke muri chambre principale, sinkubwiye ngo turyamane, sinkubwiye ngo iki, ariko uba uri hano, kuko mu bindi bintu numvaga nanone ari ikindi gikomere n'icyo ngicyo kirimo. Gusa muri rusange nimba hari igihe kibi umuntu ashobora kunyuramo, ni ukunyura muri periode abashakanye batumvikana, bashobora kubana ari nk'abanyamahanga kandi bararakurije bumwe. So iyo periode nyine niyo twari turiho, ntabwo twatandukanye tukibasha musangira ku meza mwese. Oya, ibyo gusangira ku meza ntabwo biba bigishoboka. Yego. Ni igikomere kibi cyane pe. Ugize gutya rero uvuti ngomba kongera kwiyubaka, ngomba kongera gukunda, uravuga uti kuri ino nshuro ndabikora neza. Mu kubikora neza ijisho ryawe ritumbira kuri Kanyana. Kubera iki Kanyana? Kubera iki Kanyana? Okay. Buri muntu ya datinga abafite abantu arambagizamo, abafite ibyo areba. Nibyo nakubwiye, indangagaciro zanjye nize nabonaga bifite ahantu byahurira. Ikindi uburere n'ikinyabupfura, nabonaga ikinyabupfura cye cyajyana n'ubuzima bwanjye, kubera ko nanjye mfite uburyo mbayeho, mfite uburyo narezwe, nkabona nyine singurutsi, si ikirara, ni umukristo, nanjye ndi umukristo, afite uburere. Si uvuga ko kuba ari umukristo nanjye ndi umukristo bihagije, ko abakristo bose ntibahuza, ariko naganiraga nawe
nari nzi ibitekerezo by'urwego biriho, ikinyabupfura cye, kubaha abantu, gukunda abantu no kwiyoroshya. Ku nshuro ya mbere mubona, yego, ariko ku nshuro ya mbere mubona ukavuga uti uyu mukobwa agomba kuvamo ikintu, hari igihe rimwe n'umuvuga uti sinkiza ariko agomba kuba umuntu special kuri jye, hari ryari? umunsi sinawibuka, gusa navuga ko hari mu mujyi, twahuriye mu mujyi turaganira, aribwo bwa mbere duhuye turaganira, ariko mbona n'umuntu nyine udasanzwe, nuko nyine mberekera aho ngaho, cyane ko icyo gihe nari ntaratekereza ibyo ngibyo. Hanyuma rero ba bantu bamaze kunsharenjinga kwa kundi, mu bantu bake rwose nahise ntekerezaho arimo. Wahise utekereza kuri Kanyana? Yego. Mu bantu bake vuze ngo hari abantu liste, hari liste, ariko muri abo bake kandi yari ari imbere cyane. Yego. Ahubwo noneho ikibazo zari imbogamizi nari mfite. Yari umusitari, yaratangiye kumenyekana, njyewe ndi umuntu nyine waho ngaho. Kanyivuze guki? Urumva, we ni umukobwa, njye ndi umugabo ufite abana, so byari challenge, ariko ndavuga, nabanje no kubitinya, ndavuga ibi bintu reka mbireke, aho ndabahoya reka mbigerageze, ndabigerageza nyine, ndamuganiriza. Ntabwo nabimubwiye ku nshuro ya mbere, gusa naganiriye nawe kenshi cyane kugira ngo nzabashe kumufatisha. So igihe rero kigeze, mbona ibibazo yari arimo bisa n'ibigabanutse cyangwa se bisa n'ibigiye uruhande rumwe, noneho nshobora kubivuga, ndabimubwira ko mukunda. Kanya, ukigira gutyo ukumva Rwaburinda akubwiye ko agukunda, kandi urabizi ko ni umugabo watandukanye n'umugore afite n'abana 2, wowe uracyari umukobwa, ntabwo byakugoye? Byarangoye, ariko byarananshimishije, ariko numva nyine birananshanze. Nishimiye ko nkunda, nishimira ko mbese nyine nishimiye ko ambwiye ko nkunda, ariko numva biranshanze nyine umuntu w'umugabo ufite abana se, numvaga ntazi aho bizagana. Akikubwiye ko afite abana, yatandukanye n'umugore, wabyakire gute? Oya, ubushize tuganira nakubwiye ko namumenye agifite urugo. Yego. Urumva rero ntabwo yambwiye ko yatandukanye n'umugore, ni inkuru yangezeho nyine nk'uko twumva izindi nkuru ngo runaka byagenze gutya, ntabwo ari wabimbwiye. Ariko nyine menya ko batandukanye byarambabaje, nk'uko niyo numvise abandi bantu batandukanye, niyo naba ntabazi ngiye nkumva ngo abantu batandukanye. Muri kano kanya rero twimukiye ahandi kugira ngo ataze kubona ngo ni ibiki bigenze gute, twimukiye ahandi kugira ngo baze gutembera jardin yose ya Sande Park. Ni couple, naho zimbabwira ngo dutangiye ikiganiro nabwiye Rwaburindi, mwese nababwiye nyuma y'imyaka 10 muzaze mutembera aha ngaha muharare. 19 ntabwo ari kera, imyaka iriruka cyane. Kanya twe turi kuganira kuri wowe sasa rero, uburyo byakugoye kumva ko ugomba gukundana n'umuntu ufite, ugomba gushakana n'umuntu ufite abana 2 atandukanye n'umugore. Nyine byaranshanze, gutekereza ukuntu ubundi umukobwa hari imyaka ugeramo, ugomba nk'usubira inyuma gato, hari imyaka ugeramo ukumva inzozi zawe urimo kugenda uzikandagiramo neza, nubwo wenda hakiri urugendo rurerure, ariko byibura birimo noneho, ntabwo ukiri kurota ibintu utazi aho bizaturuka, ahubwo uri kubona icyo wakora uyu munsi, ejo umwaka utaha n'iyindi gutyo. Noneho waba uri nka wenyine witekerezaho, ugahita uvuga uti mu myaka 10 nzameze gutya, ugahita wibona nk'ahantu wenda tuvuge nk'umuntu w'umuhanzi uhita wibona uri nk'ahantu nko muri sale waronshinze nk'ikintu nk'igihangano, cyangwa se filime wenda wanditse, wenda nibwo uri kuyandika
nta nubwo uratangira no gushaka n'abakinnyi ukumva hari nk'umunsi izaba iri gutambagizwa isi yose naho mu bigo by'amashuri hose ku isi barimo kukuvugaho mbese ukumva uri nk'aho hantu cyangwa uri nk'umuhinzi ukumva wenda bakuvuze nko muri ba rwiyemezamirimo cyangwa se abahinzi ba mbere mu Rwanda wenda mu myaka 5 bakoze liste bagushyira nko ku murongo wa mbere. Hanyuma rero kumva uri umukobwa uri nk'aho ngaho uri gutekereza ukuntu hari ibintu uzageraho mu gihe kiri imbere, uba wumva hari n'umuhungu mugomba hari umuhungu nyine uri ku rwego hari umusore uri ku rwego uba wimagina mugomba kuzagerana cyangwa se ukanageraho wenyine umuhungu akaza nyine asanga uri umuntu wabaye successful. Ubundi akenshi nabyo umuntu aba ashaka, ariko nyine ukwishije n'ukuntu ugenda aba rurerure ushobora kuzageraho ufite imyaka 70 wenda mu nzozi umuntu aba yihuta ariko mu bikorwa nyine bikagenda gake. Ubwo rero kubona uri umukobwa utajya utekereza nyine ngo umuntu ngo n'umusore wabyaye ntabwo uba umwiyumvamo, uba wumva nyine ntabwo ubitekereza, ariko nyine no kutabitekereza ni ikibazo. Ntabwo twatojwe gutekereza icyo kibazo umuntu aba afite, naho ubundi birashoboka. Rero kubona ari wuje nkawe nka gutya nyine umubona nta kibazo pe, nta kibazo. Nabonaga ukagaragara ari mwiza, nkabona nkumva ibitekerezo bye ni byiza, muri nabonaga nta nenge ihari, nta kibazo cyari kumbuza nyine kuba twakundana twanabana. Ariko natekereza ubuzima zambeshamo, kubera kuko iyo wimariye n'umuntu uba wimariye n'ibyo afite, ibibazo n'ibisubizo n'umuryango we n'amateka, mbese ikintu cyose gifitanye isano nawe ubwo muba muhuye byose. Rero gatekereza ukuntu ugiye kuba mukase w'abana ukabona rwose biragucanze. Ubwo nanjye byaranshanze, use nzabishobora se ko ngiye guhindura umuhamagaro, umva agendaga gutya hagiye kuzaho n'utundi tuntu twinshi ugiye kugenda ucamo. Si ibyo ngibyo ntabwo ugize utekereza ko wenda abana it's okay, tuvuge urwo ruhande rumwe ni ikibazo. Ntabwo ugize utekereza ko Rwaburindi atandukanye n'umukobwa n'umugore bamaranye igihe babyanye abana 2, ubwo ngo se nta kuntu wenda byazongera bigasubiramo? Narabitekereje ndanayimubaza, natekerezaga ni erega abantu bajya batandukana nyuma y'igihe kinini bagasubirana, birahari abantu izo nkuru zirahari cyane. Narabitekereje ko ashobora kuzifuza. Ugira gutyo umubaza icyo kibazo, Rwaburi akikubaza icyo kibazo, muri we wumvise umeze gute? Uzi ko mukunda, urashaka umugore, urashaka umuntu wongeye kugoza amarira? Ikintu numvishe nuko ari umunyakuri. Icyo cyari ikibazo kiri honest, it was an honest question nagomba gusubiza nyine mukuri. Ndabizi nanjye ko bijya bibaho ko abantu batandukana bagasubirana, cyangwa se hakabaho kururu bibaho. Ariko nkurikije uko ibintu byari byagenze cyangwa se uko ibintu byagenze, no kuba nyine ubwo nari mbonye ko umwe aciye undi agaciye, muri nge ntago ari ukubera uwo nguwo gusa, hari abantu nyine nshobora gusiba mu mutwe bikarangira. Nawe rero uretse wenda kuba duhujwe n'abana, icyo kintu kuko dutandukana cyari kivuyemo byitwa ko dutandukanye, numvaga iyo chapitre nta no kongera ku entertaining ngo ntekereze ko bishoboka. So mu kumusubiza rero byari binyoroheye. Ubundi yamaze amezi arenga 6 ambaza ibibazo amanywa n'ijoro. Ndibuka n'igihe yambazaga ndi mu kazi, hakaba igihe ambajije maze gukuramo imyenda ndi kuri pisine ngiye kwinaga mu mazi. Icyo gihe nakundaga koga, noneho naba ngiye wenda nko kujya mu mazi nkabanza nkamuhamagara kugira bamubwire ko ngiye kujya mu mazi, wenda ndi bumara umwanya ntari kumwe na telefone, akambaza nk'ikibazo nk'icyo. Nta nubwo nibuka wenda icyo kimbazaho narindi, ariko yambazaga ikibazo kimwe ndi bumare nk'isaha yose sobanura. Amahirwe navuga ngo nagize nuko nanjye nari umuntu usobanura ibintu bimurimo, kandi byari kumbaza bitari kuva ahandi, byari ibintu bindimo, byari ubuzima bwanjye, byari ubuzima nabayemo, byari byerekeye ahazaza hanjye. Ntacyo mushaga? Oya ntacyo. Nyine ubwo nagomba kumubwiza ukuri mfite, nkanamubwira nyine n'ibyo adashobora kwemera cyangwa se kwakira muri uwo mwanya, kuko naravuze ngo
nintamubwiza ukuri cyangwa se ningira ikintu ntamuha ubusobanuro akeneye ubwo ashaka n'ubwo akeneye ni ibintu bibiri bitandukanye. yego akeneye kuko ubwo akeneye bushobora kuba atari bwo ashaka, ariko ndamuha ubwo akeneye kuko ubwo akeneye nibwo azabana nabwo. nubwo yaba atari bwo ashaka nibituma adafata n'umwanzuro wo ko dukomezanya nta kibazo, nzamureka agenda. ariko navuga ngo ngiye kubwira umuntu ibyo ashaka kumenya byose, kandi ndashaka kumubwira ibintu biriho ubu ngubu, ejo atazumva ibindi bitandukanye nabyo, kugira ngo atazantekereza nk'umubeshyi cyangwa ikindi kintu nanone cyatumaga mfata umwanya wo gusobanura. nzi neza yuko iyo umuntu avuga ibintu abeshya, byanze bikunze, burya uko abagabo n'abagore bibuka biratandukanye. ntihaba hazabura akantu mu gihe gitaha muzahobiraniramo ukitapagura. urumva ukitapagura ugasanga binyuzemo. nawe rero nimba ari ibintu ashaka kumenya, reka mbimubwire, nkamubwira byose ko mbitekereza no ko mbyumva. kandi kuva haba icyo gihe tutarabana n'ubu ngubu nta kintu ndicuza ko namubwiye, nawe ntabwo ndabona yicujije ko hari icyo yamenye. so ni ibyo ngibyo. Kanya, ugize gutya rero umubajije ibibazo byose wifuza, ariko ugizeho akubwiye n'ibindi nyine bya bindi ngo ugomba kumenya. ntacyo yakubwiye kumva kibangamiye umutima wawe? ntabwo nakibuka. waramukundaga birenze. uzi impamvu atakibuka? ikintu cyose yambazaga nkamara kugikarifayinga yahitaga akibagirwa. yahitaga ashyiraho vi. si vi, yahitaga akibagirwa ku buryo uyu munsi wa none agerageza kwibuka ibibazo yambajije ntanabyibuke. waramuforomasi? ntabwo namuforomasi, naramunyuze. ukuntu bimeze muri ino relationship nyine nakubwiye ko we ku giti cye naramukundaga. yego. impungenge rero nari mfite ni izo zose nyine nagusobanuriye n'ubu navugaga. ariko iyo ufite impungenge ni nk'uko uba ufite nk'akantu k'akavide muri wowe, nk'akantu nk'umwobo ukeneye kujyamo ibintu. rero izo mpungenge nazimugezagaho, akansubiza ukagenda mbwira, ukagenda hashyira iminsi nkumva ndi kugenda nsubizwa. noneho sinzi ukuntu wenda bigenda, hari ukuntu iyo uri kubaza umuntu ufite nawe ubushake bwo kubyumva neza, bwo kugenzura nawe wari wakunze. oya nuko reka mubwire nyine namukunze, ariko umuntu wakunze amara amezi 6 ukimurebera gutyo umureka, uzi ko umukobwa umuhungu abwira umukobwa ko amukunda uyu munsi, hashira uko ataramusubiza akajya kwiteretera abandi. Gose nugute wamara amezi 6 ku muntu wumva udashaka agenda. Ngiye numvaga nayo yagenda ntacyo byaba bintwaye, nubwo namukundaga. Arega ibyo bintu, izo nshingano zo ku ruhande ziraremeye kurusha urukundo. N'umuntu dukurikiye ari muri no dating, urukundo mukundana n'akantu gato cyane. Izo nshingano zirenze urwo rukundo, kuko izo nshingano ubwazo abana bonyine bahageze, urukundo murarwibagirwa kuko babimaze kuba inshingano. Rero ntabwo nari kuvuga ngo ndamukunda cyane niyo mpamvu ibintu rebe byite. Oya, nabyitagaho cyane, ahubwo nkagenzura n'ibyo nayo kumbwira ko kari ukuri, uko tugenda tuvugana, uko ngenda mubona nuko mbyiyumvamo. Nandi kuvuga ko iyo uri gutega umuntu amatwi ubyitayeho, wumva ko ibintu akubwira ari ukuri. Ni nko akundira umuntu mu maso ugatubona kari kukubeshya. Rero iyo namaraga kunyurwa nyine kakobo kabaga kifunze bikarangira, niyo mpamvu nyine yaravuze ngo naramunyuze bitabyibagirwa. Ariko yanakunyuze kamera, impungenge zishize biba biri yanakunyuze iki kintu yaranyuze. Wanyuzwe bikomeye cyane n'umugabo wawe? Yego. Ataraba n'umugabo wawe? Oya, nanyuzwe n'ibitekerezo bye. Nyine wanyuzwe nawe kuko ibitekerezo bitandukanye n'umuntu. Ibitekerezo biramugize, sibyo? Wemera ko tubana? We niyakunyuze mutana abana rwa burenda? Urumva iyo atanyura ntabwo ariko
yatanyura sinari kumuzana. Ntabwo okay ari naranyuzwe Sinari gufata icyo gihe cyose Yeah. kuko icyo namubonagamo ni kinini. Yeah. Uwo mutima we mugari navuga ngo w'igiciro cyinshi Yeah. nakurikiye sinatengushywe rero. Mbwira Kanya ugize gutya wa musore wa mugabo wari ufite umugore ufite abana babiri akugejeje igitekerezo ati sinifuza kuryamana nawe mu gihe tutararushinga. Avuze ibintu navuga ko bisa naho bihabanye n'ibyo umuntu ashaka gutekereza. Ntiwatungu wabyakiriye gute? njya bimubwiye Niyo bimubwiye. So, biri mu byo twakwita dating ground rules twashyizeho. Ni nk'amabwiriza cyangwa se ni nk'amahame ari butugenge muri urwo rugendo twinjiranyemo. Twafashe umwanya wo kwemeranya ku bintu kugira ngo urwo rugendo rwacu tuzarugende neza, ntituzaruhuriremo n'ibibazo cyangwa se ntituzabishwaniremo. Twaricaye rero turaganira, umwe akazana iki undi akazana iki undi akazana iki gutyo. So we rero nubwo avuze ko ari we wabizanye, nanjye sinigeze ntera hejuru. Yego. Kubera iki? Kubera ko wenda ashobora kuba yarabitewe n'impungenge runaka n'ubwoba runaka yari afite, sibyo? Ariko nanjye nari mbikeneye kugira ngo uyu muntu abone ko atari ibingibi bitumye mwirukaho. Yego. Kanya ujya kubitekereza wari ufite izo mpungenge? kandi n'abakobwa benshi barazifite. Ufite impungenge z'uko reka tubyite gutyo azagusaba igihe kitaragera? None se ubundi abahungu benshi umuntu ahura nabo ntibabimusaba? Ni ibintu bisanzwe, abakobwa barabizi. Kugira ngo umarane n'umusore ukwezi kumwe, abiri, atatu nangahe, umwaka uzashire, nubwo mwamutarabikora nabwo bose babikora. Nubwo mwamutarabikora yaba yarakweretse ko abishaka. Wenda ugenda ukwepana nawe hari bana bijyemo najya kure, ariko hari amakouple bajya guhura, umukobwa akambara kotex akambara kotex kugira ngo umuhungu aze gutekereza ko bitari bukunde nyine kuko ari muri kwa kwezi kwe. Urumva rero abantu barimo gukwepana, kandi umukobwa wakoze icyo kintu abahangayitse. Uwo ni umuhangayiko, nushaka kwangwa n'uwo musore cyangwa se kagucika, ariko uramujijisha nyine kugira ngo mutabikora. Ariko nyine hari n'ababikora. Rero narahuye n'abasore benshi nuko hari n'abagabo, none umugabo atanakudetinga ariko akumva arashaka ko umusanga kuri hoteli arayemo ngo mubikore, nta kindi waba umusanga gukorayo. Ngwino nyine ndumva, undi akatangira kukudekriva, ufite ibi n'ibi ngibi byiza ndumva, akaba arabikubwiye. Ubwo wenda abo nabigendera bashaka ibyo byonyine. Hakaza rero n'umuntu uje kukurambagiza ati dukundane, ntabwo ukunze ibiki n'ibiki. Mu gihe utangiye kubitekerezaho ngo ubyishyiremo, kumva nawazanye bya bindi, yamaze rero kuba benshi na story uba ubona hirya nyine. Hari undi mukobwa wenda byabayeho, wenda aranabyaye baramwanze, hari n'undi byabaye, mbese biba ari ibibazo byinshi. Abakobwa izi nkuru baraziganira cyane, kandi nyine ubwo niba wiyemeje kutabikora urahangayika. Ubwo rero naravugaga intu uyu muntu sinzi niba utari no kukimbaza, uyu muntu abantu batandukanye yari umugore n'umugabo babanaga mu nzu, baba baramenyereye zira gahunda. ashobora kuza nyine, abakobwa banitonda, ashobora kuza atanazanywe n'urukundo n'ubwo ari rwo aje vuga, ariko ari birayishakira. Wabyemera ko mubikora nyine, ubwo ukabura muruhuye, ariko nyuma nyine nako gahinda kagashira kuko yashakaga bya bintu yamaze kubibona, agakomeza kwitekereza izindi gahunda ze. Nabyo narabitekerezaga, nkumva nyine ko ntashaka no kujya. Naramubwiye nti rero twumvikana, ntabwo nzitona yivugiye muri kubanza yari mbi. Naramubwiye nti ntabwo nshaka ko tuzakorana imibonano mpuzabitsina mbere yo kubana, icyo ni kimwe. Ndetse noneho kugira ngo wumve ko ndi serious, niyo nakwereka ko mbishaka, kuko umuhungu n'umukobwa ntabwo burya ari umuhungu bisaba umukobwa, ntabwo burya ari umuhungu, ni bezwe umuntu wese aba afite. Umukobwa ashobora kumva yatwawe akabishaka. Niyo nakwereka ko mbishaka ukabona ndabishaka koko, ntuzabikore, kuko nubikora ntabwo tuzaba tukibanye. Nageze aho ndavuga ubu ngubu uko bimeze, maze kubona nyine ingaruka zishobora kubaho zose ku bantu mu gihe nyine mwabanye nk'umugore n'umugabo, mwaramenyanye mbere,
buriri, muri gahunda zo mu buriri. Ndavuga nti ntabwo noneho aho bigeze ahangaha, kuko kubikora byo umuntu wese yabikora, ibyo ntabwo aribyo turi kuvuga, ariko umuntu wese yabikora, ariko umuntu niyo nasanga nabikoranye n'umuntu ntabwo tuzaba tukibanye. yego Ni ukuvuga ngo aho ngaho si ikibazo cy'ubusugi cyangwa cyo kuba utari isugi, ariko ni ukuvuga ngo sinshaka kubana n'umuntu twabikoranye. Principe quoi. Ndava iyo ni principe nshyizeho, nawe ndabimubwira, mbimubwiye nawe numva nyine abyakiriye yihuse. Ubwo rero nasigaye ntegereza, kuko kubyemera biroroshye ku muntu w'umuse cyangwa w'umugabo. Nasigaye nyine nkanura nyine mvuga ni reka ndebe ariko ubundi ko ibyo yemeye ari byo. Wenda ariko numvaga kuba twabyemeranyijweho byibura nzajya mbimwibutsa nimbona nyine abishaka. Navuga ni ko wibuke ko. Rero nyine ntabyo yansabye. Niba yarabishaka kwihangana. Warabishaka kwihangana urikikaruha. Ubwo gute wemera gupfiramo? So ntago ari ukwemera gupfiramo. Nibyo namye mvuga. Nibyo namye mvuga. Byari ibintu bigomba kuturinda twembi, si we wenyine. What if tubikoze nawe nkongera nkamutera inda, cyangwa se kubera iki ubundi twagombaga kubikora in the first place? Nuvuga ngo iki cyari icyemezo twese duhuriyeho, kandi nkuko yabivuze abantu bakundana ntibabura kugirana amarangamutima y'igitsina. Ibyo ni ukubeshya, n'uwakubwira ko atajya bigira yaba kubeshya. Twarahuraga kenshi, bose kenshi cyane nk'abantu n'ubundi batari bari hamwe, ko mudatinga yakoreraga ku Kibuye akazi Kigali gake, cyangwa nanjye nkajyayo gake. Urumva inshuro zo kujya izo ngendo ubwazo ni ndende. So iyo twahuraga nk'undi muntu wese uhuye n'umuntu yishimiye, ntabwo ayo marangamutima abura kuba ahari, ariko iyo discipline yari ihari. Icyambere ntabwo twahuriraga ahantu hari hihishe. Nicyo nige koza niyo mwakiraga mu cyumba? Oya, nta namwe ugeze umwakira mu cyumba? Igihe namwakiriye mu cyumba hari mu rugo, kandi ndi kumwe n'abana, donc ari open space, sibyo, hari abantu, atari ngo twiheje, sibyo. Ngira ngo n'ubushize mu kiganiro yabivuzeho, ateruye abana, umwana akamuryamaho mu kiganiro cy'ubushize yabivuzeho. So nta gihe cyihishe cyangwa cya twenyine twigeze tugira ku buryo ibyo bintu twabyintateyinga. Ukibona umwakiye mu rugo iwawe, ukuntu yakiriye abana, ukuntu abana bamwakiriye, tuvuge ku nshuro ya mbere, iby'ikindi gihe nkeka ko twayiganiho cyane, ku nshuro ya mbere ubonye abana bamwakiriye nawe abakiriye, uko wabibonye wifashe gute? Wahise ubona iki muri Kanyana? Ntabwo ari cyo nahise mubonamo, kuko n'ubundi nari nsanzwe nyizi ako kantu. So nari kuvuga ngo namubonyemo ububyeyi, ariko ububyeyi bwe nyine biri mu bintu namudetingiye. Ntabwo namudetingiye ububyeyi kugira ngo azanderere. Iki ngiki abantu badukurikiye wenda bataza kugira ngo nicyo kintu namushakiye, kugira ngo azanderere abantu. Oya, buriya abagore bose bari mu ngo ntabwo ari ababyeyi, kuko umubyeyi ni ukurera. Ububyeyi ni umutima nyine wa kibyeyi, umutima wagutse, ni urwo rukundo rwa kibyeyi uha abana bawe n'abatari abawe meme, sibyo. Ubwo rero nimba nari nzi ko uwo mutima wa kibyeyi awufitiye abandi bantu atabyaye kandi atarabyara, nibazaga noneho ari umubyeyi uri mu rugo, noneho ufite urugo rurimo abana, uko byaba bimeze. So abana banjye rero bahura nawe bari basanzwe bavugana, narabamuhaga kuri telefone bakavugana, narabaganirizaga, bari bamuzi, naberekaga udupoeme twiwe, bari bamuzi. So kumubona rero byari sinaba ngo byari ibyishimo, kuko ntazi ko ibyishimo by'abana biba bingana, ariko bamwakiriye neza nk'umuntu bari basanzwe bafiteho amakuru. Hanyuma rero kubona uko bakiriye, uko bisanzemo, uko bamwisanzuyeho, byaranshimishije. Birumvikana. Ugize gutya rero ku munsi nyirizina wowe na Kanyana murabanye, uwo munsi ubushushanya gute?
birajya gusa n'ibyo natangiriyeho mvuga, byari nko kuzuka cyangwa se byari kongera kubona ubuzima. Ko tuvugishije ukuri, umuntu wese watandukanye n'uwo bashakanye utarashaka aba ameze nk'ugugunwa, cyangwa se aba ameze nk'ugendana indwara idakira. yego Iyo agize umugisha rero akabona umuntu uza gufata hahandi akomeretse akamwiyungaho, aba ahindutse nk'ubuzima bwe bwa kabiri. yeah. Aba ari nko kumukura mu rupfu amugarura mu buzima. So kuko twari twarafashe igihe gihagije cya dating, twaraganiriye ibintu byinshi, twaraganiriye ibyo mu bwana, twaganiriye ibyo mu busore bwacu, ibyo kuba nari mfite abana si ibanga, iby'amafamiye yacu, twaraganiriye uko tubona ibintu muri rusange, uko dufata ibintu. Buri wese navuga ko yaranazi weakness za mugenzi we. So rero kubera ko nimariye n'inshuti yanjye, reka mbivuge gutyo, gushaka inshuti yanjye ntabonamo akantu na gato k'uburyarya, byari ibyishimo bihebuje ibindi. Byari itangiro ry'umunezero wanjye. Nubwo wabifataga gutyo, ntabwo wigeze utekereza ikintu cyo kuvuga ngo ntandukanye n'umugore wa mbere, ndamutse ntandukanye na Kanyana nawe? Iki kintu ntabwo kigeze kizana na rimwe mu mutima? Ntabwo kigeze kizamo. Ndakubwira impamvu. Si uko kuba kitarigeze kizamo bitigeze bibaho. Biri mu byo twaganiriye. Biri mu byo twaganiriye, tuganira uko tuzabana. Bya bindi mu murenge cyangwa se muri leta abantu basezerana ngo nk'uko twabyiyemeje. Twe twari dufite ibyo twiyemeje. Twari twaremeje iki rero? Twiyemeranyije ko tugiye kubana nk'inshuti, kandi tugiye kubana twubakiye, uretse kuba ari urukundo, tugiye kubana nk'inshuti. Ntituzabura kugira ibyo dupfa, ntituzabura kugira ibitekerezo bitandukanye tudahurizaho, tutemeranyaho, ariko tugomba kugira aho tugarukira. Ubucuti bwacu ntibutume turenga umurongo tujya tubona abandi barenga, bikagera ku rwego abantu bahinduka abanzi kandi babana. Icyo ngicyo turabanza tukiganira. Icya kabiri turavuga ngo ibi bintu biramutse tubonye ko kubana bidashoboka, aho kugira ngo dutemane cyangwa twicane, twatandukana tukabaho turi bazima kuruta uko twabaho turi intumbi. Rero twebwe kubera ko twabanye tuzi ko hari ibyo twumvikanye ko nitutabasha kubana nk'inshuti, nitutabasha kubanirana, aho kugira ngo tubane nabi twatandukana. Yego. Twabanye dufite gahunda yo kubana kuruta iyo gutandukana. Ako ngako ndagira ngo clarifying abantu bataza kugira ngo dufite option yuko tuzakora divorce. Ntayihari. Iyo option ntayihari. Ahubwo tubana tuzi ko tugomba kwirinda ibyadutera divorce. Kuko ibintu bitera divorce ubu kugera ubu turabizi, sibyo? Ni amakimbirane, no kutumvikana, no kudakomunika n'ibindi byose, na bya bindi byose abantu baba baragiye bahishana. Rero kuko twabanye twemeranya ko byashoboka ko tutirinze cyangwa se tutabaye maso twaba nk'abandi bose twatandukana, byadufashije guhora dusigasira rwa rukundo no guhora twumva bihora ari bishyashya, atari nk'ibyo muri Erikave. Erikave yararangiye, ntabwo bizarangira. Nese ndikwibaza, wari ufite igikomere cyo gutandukana n'umugore, ariko ufite igikomere cyo kuba mu rugo rwa papa na mama, umuryango utumvikana. Icyo gikomere cyaje gukira? Cyarakize cyane. Cyakize ryari? Ni nka kwa kundi Kanyana hari ibintu atajya yibuka. Yego. Mvugishije ukuri navuga ko twabanye ntarakira neza. Yego.
ariko kuko twabanye mu bunyakuri byaranyoroheye kwihuta gukira. Ikindi wenda hari nk'ibintu bijya bibaho ugahura n'abantu bakwibutsa ibi n'ibi bakwibutsa ubuzima runaka urimo n'iki kiza bakakubaza none se ubu ngubu abahe abahwate iki n'iki, cyangwa se wenda hakabaho na conflit zishobora gushaka guhaguruka ahantu runaka zishingiye nyine ku kuba waratandukanye n'uriya. Ariko arabizi tukibana nari aggressive cyane ku bijyanye no kuvugana nawe, ariko hari igihe cyageze ntago nibuka ari ryari numva iyo aggressivité irashize. Kuvugana n'uriya X uriya nyina w'abana, yego, hari uburyo twavuganaga wenda communication ntibe nziza, uko kutaba kwiza rero hakabamo gutongana cyangwa se ubwo burakari rero kuri njye bwabaga ari bwinshi. Ariko mu gihe runaka nta nubwo byafashe igihe kinini, nageze aho rwose numva ndatuje, numva ibyaba byose numva niyo yakora iki mfite uburyo bwo kubimanaginga bitongeye gutuma ngira bwa burakari bushingiye kuri ya mateka. Rero narakize. Ikindi reka wenda nanabijyanishe n'ibyo mu rugo. Ibyo mu rugo ni ibintu nabyo bimaze igihe kinini. Urumva nimba kuva nzi ubwenge kugera uyu munsi ababyeyi batumvikana, ibishoboka byose gukorwa kugira ngo ubwumvikane buboneke byaranze. Nk'umwana wakuriye muri ibyo bintu nakuranye ibyo bikomere nyine. Igikomere gikomeye ni uko nakuze ntumvikana na data. Na bugingo n'ubu navuga ko tutumvikana, ariko hari igihe kutumvikana na papa byari bindemereye cyane. Ariko hari igihe cyageze ntaranabana na Giselle, ngira igihe cyo gutekereza cyane no kwakira data uko ari ndetse no kumubabarira. Icyo ni ikindi kiganiro cyangwa se n'indi nkuru ukwayo, ariko nafashe igihe cyo kwakira amateka yanjye no kubabarira data no kumwakira uko ari. Rero kuva narabashije kwakira data ntabwo byari kunanira kwakira uriya w'ejo bundi twanabanye igihe gitoya akagenda. Yego dufitanye amateka, ariko amateka mfitanye nawe ntabwo ari manini kuruta ayo mfitanye na data, sibyo? Nimba nabashije kubabarira data nawe kumubabarira narabishoboye. Ikiba gisigaye gusa ni management y'ibyo by'abana, niyo sano yindi twagiranye cyangwa se nyine y'abo bana dusangiye. Hanyuma uko gutandukana n'iki nkabifata gutyo nyine. Pole sana kuri ubwo buzima waciyemo. Ntabwo ari ikintu kiba cyoroshye. Hari umuntu ushobora kubyumva muri kano kanya kumva ko ni ibintu bisanzwe, ni ibya papa na mama twe ntibitureba, ariko birakureba byanze bikunze. Ni ubuzima bukugeraho mu buryo buri direct. Ntabwo bitureba, ntabwo biba bindeba gusa, ahubwo biba byarangiza uwo nabaye. Yego. So kongera rero guhinduka undi wundi utandukanye na ya mateka ni urugendo, ni n'imbaraga. Yego. Iyo ubyutse mu gitondo ukabona Kanyana, ni iki kigutungura n'iki kigutangaza? Ntangazwa nuko tubana. Kubera iki? Kubera iki? Kubera yuko ari inzozi zabaye impamo. Wumvaga ugomba kubana na Kanyana byanze bikunze? Oya, ntabwo numvaga ngomba kubana nawe byanze bikunze, kuko yari afite amahitamo. Byarashobokaga yuko tutari kubana. Iyo rero mbyutse nkamubona iruhande rwanjye, arabizi, ndamusuhuza kandi musuhuza mwishimiye. Ikintu rero kinyura kurusha ibindi ni uko ariwe tubana. Uko ariwe tubana, si uko ari uko mba mbyutse niyo mvuye ku kazi cyangwa se mvuye aho niriwe, mba nishimiye kumusanga. Ijambo utakwira utabwiye Kanyana ni irihe? Ni shu. Sindi ubwe ngo ntabwo bwakwira ntamubwiye ko mukunda. Ko wenda nshobora kuba ntamubwiye ko mukunda, ariko turaganira kandi ibiganiro byose tugirana biba biri intimate. Biba biri nyine biri intimate mu Kinyarwanda, si tuvuge ko bivuye ku mutima, biba byuje urukundo. Niyo ntamubwira ngo ndagukunda buri munsi, ariko mbimubwira kenshi. Mbimubwira kenshi
ariko ikintu butakwira ntakoze ni ukumuhobera. Ni iki kigutungura kuri we rero? Kinungura kuri we Umunsi ku wundi. umunsi ku wundi Yeah. nuko nyine nuko uko namutekerezaga ariko ari. Yeah. Yes. Nise kuki ukunda kumureba cyane? Nuko ari iki kintu cyantunguye uramureba cyane no kurenza uko kanyana kureba aza kwisobanura. Ni mwiza ni mwiza ariko ni inshuti yanjye. Nirye ko ari inshuti yanjye ni umugore wanjye. Iyo umubona avuga nka kuri yagiye byantunga kuntu nakomeje kubitegeza kuntu umureba cyane umuhozaho ijisho ari kuvuga ariko ukomeza kumureba akujya ndebe uri kubaza uri kureba umugore wawe. Ni iki umurebamo umva mu mutima umeze gute? Tuba turi gukonekita nyine. Uri kumureba ko atari kukureba. Ntabwo mbizi impamvu atandeba buriya wenda we yaramenyereye. Rese igihe tumaze tubana n'ikingana. So muri rusange ni ibyo. Yeah. Uheruka kumuha impano ryari? Impano? Yeah. Njya ni ryari? Rese impano ni iki? Impano ntabwo mbizi. Gift. Gift rero. Mukanya. Gift nzimuha kenshi. Yeah. No mukanya namuhaye gift. Sinakuzaniye gift. Akon vuze ntabwo tukumvise ariko. Mukanya. No mukanya nayimuhaye. Yeah. Mbwira kanya. Mu gitondo iyo ubyutse ukabona umugabo wawe. Murabyutse ni nko kwistartinga machine yo mu mutwe. Wongeye kubona kuri kumwe na Rwaburindi. Mu mutima n'iki gita cyiza. Bite nibyo mwaciyemo, bite nibyo wibazaga mbere, n'iki gita cyiza mu mutima wawe. Nje nawe nkunda kubimubwira. Mura nyine mubaza ni turi umugore n'umugabo. Oya. Na n'uyu munsi nyine nta nubwo mba numva bitangaje ukuntu ndi umugore, mba numva ntabyumva, mba numva ibintu nyine byandenze. Nyine ndabimubaza kenshi. Ariko uyu mubaza bite nawe n'ibyagutunguye kuri cyangwa n'ibyagutunguye mu rugo? Nta nubwo nzi impamvu. Sinzi impamvu numva bihora ari ibintu bitangaje. Harashyira ibirenge hasi. Simbizi pe ntabwo mbizi kuko nise akora iki kidasanzwe gituma umukunda gutyo gituma wumva ko byose ari byiza. Nyine arasekeje. Reka da. Akora ibintu nyine ntabwo nabivugira aha ngaha ariko mbese ibintu bitangaje ariko arasetsa ibyo bintu utavugira aha ngaha tuhita dukeka ibindi. Oya nyine akora ibintu nyine binsetsa nkabona siwe narinzi urumva hari ukuntu uba waruzi umuntu ari seriye cyane. Reba wenda nk'ukuntu tuzi nk'umuntu w'umuyobozi. Umuntu w'umuyobozi ariko mutari inshuti ngo ubuzi utwakorera inyuma ya costume utwakorera mbese mutajya muganira ubona wenda nko kuri televiziyo avuga. Hari ukuntu nyine bayimagine ukuntu hari umuntu kiriya cyubahiro umubona na hariya ari nacyo ahorana buri gihe. Noneho ukabona n'umuntu araza akabyina akabona umwana bakabyinana ibintu bitari ukubyina ahubwo ari kugira ngo museke. Yego. Nyine afite akantu kari comique n'umuntu uri comique. No mu comedy ariko ntabwo nyine nari mbizi. Ubwo noneho rero ikindi hari ukuntu nakuze nzi ishusho y'umugore n'umugabo. Yego. Umugore n'umugabo, umugore nazanshingano, umugabo nazanshingano, akenshi twagiye tubona n'ingo zibanye nabi, cyase n'izibanye neza ariko ukabona umugore arubaha cyane umugabo, umugabo araje, umutwara araje, mukora isuku hano, umugabo araje, muceceke mukomeza gusakuza, nimwifate neza mujye gukingura. Mbese ukabona ngo umugabo ngo baramutekera ibidasanzwe, umugabo afite igikombe cye, umugabo afite intebe ye. Nyine nkumva umugabo ni umuntu wundi ntifuza ngewe. Nanamubwira uko navuze ngo turi inshuti. Banze njya kamusabira muzi rero byo ko umugore n'umugabo reka tubyihurire. Nyine turabizi ko mu mategeko bihari ariko reka tuzibera inshuti. Numva tubaye inshuti ari byo binyorohera nazanshingana z'umugore nkazikora ariko numva ntari kuzikorera umugabo. Kuko numva mbaye umugore n'abambaye babane nagiye mbona bari batsikamiwe wabaye mukara babyinagajwe n'abagabo babo kuko umugabo ibintu byose aba ari hejuru niyo sura nakuze mbona. Kandi n'ubu ngubu urebye niko bimeze. Uretse ko nyine hamwe ry'uburinganire ari ukuntu ngenda ari balance utuntu ariko niko bimeze ahenshi. Rero
kumva nyine ukuntu turi umugore n'umugabo birantangaza buri gihe, ukuntu atashye n'umugabo wanjye nyine bameze nk'umuntu utarabyumva, ubona ari igitangaza, biratangaje nyine, yeah. bihora bintangaza nkunda no kumaze nyine ntago ari uko ndi igitangaza, ahubwo ni uko nyine tubaho ubuzima buri simple, buri simple, ntabwo kakaza ibintu habemo ayo mahame n'ayo ibyo byose yavugaga yatinye cyangwa se yatinyaga. Nyine tubaho nk'abantu babana. Noneho wenda ikindi no kongeraho uko kuntu dating yacu yari itangaje, hari nk'igihe nabaga nagize stress ndi kubitekerezaho cyane, ubwo namazaga ibyo bibazo nanjye byanyishe, natekereje nk'ukuntu niganiriza mu mutima wese, ni gute ngiye kuba mukasi w'abana, gusa ni gute ngiye sindarira n'umwana n'umwe, ngiye kurera abana gute se, nyine ibyo nabyibaza nawe nkaza kumubaza. Ubwo buzima kubuvamo, hanyuma tugategura ubukwe, tukaba noneho ubukwe bukaba nabyo biba ari inzozi nko ku mukobwa, ngiye numvaga kabisa ninkora ubukwe biza ari ikintu nk'igitego nsinzi. Ubwo nyine hari impamvu nyinshi, ariko numvaga nzaba nsinze igitego akora waje kugitsinda. Noneho rero numvaga kandi kuzibona nyine nambaye iriya kanzu ku myaka nifuzaga, numvaga bizaba ari byiza. Ubwo rero bikutana nuko ari umuntu twabaye inshuti, nabyo nyine tukanabana, nubwo ari zo complications ziri ku ruhande, tunumva tuzangora ariko tukabana. Ubwo rero byose biri bifatanya nyine, nkumva ntabwo mbyumva neza ukuntu nabaye umugore we nawe yabaye umugabo wanjye. Ninde iyo habaye ikibazo ntazibana zidakomanya amahembe n'abavukana byanze kunza ukuntu bashobora kugongana, ninde bwa mbere usaba imbabazi, ufatiye mbere ati mbabarira? Byaterwa n'uwakoze ikosa, uwakoze ikosa asaba imbabazi. Ninde ukunda gusaba imbabazi? Nawakoze ikosa. Nawakoze ikosa. Ubwo nyine ukunda gukosa ninde? Ukunda gukosa se, buriya rero gukosa ntabwo twavanga ukunda gukosa ninde, kurumva ntabwo turi abana ngo buri munsi wenda umwana yaba yanduje hariya cyangwa se yamenye igikombe yagize gute, kwa kundi abana bakina bakangiza ibintu. Rero ntabwo twavanga ukunda gukosa, twese dukora amakosa, ntawe ugira menshi, ahubwo wenda hari nk'ukuntu haba ari nk'akantu wenda kambangamira cyangwa se kakamubangamira. Ubwo niba hari ikintu kimubangamira nkagikora rimwe kabiri gatatu, ubwo nyine mba mbaye ugomba gusaba imbabazi, ariko nta ukora amakosa kurusha undi. Tugana ku musozo, ni iki mwabwira nka couple ndavuga ngo uyu munsi ziri kurwana no kugira ngo zongere kubaho no kugira ngo zongere kubana neza? Reka njye mpe message abajene batarashaka, we ayihe amakupe. Njyewe nk'umuntu nyine wavuze ko mfite inkoni runaka nakubiswe, noneho navuga ko ubu ngubu iyo ndimo ndabaho mvuga ngo sinifuza ko biriya bintu byakongera kubaho. Ikintu cya mbere numva nabwira abajene, kuko nibo bazaba amakupure ejo, no muri weekend hari abazakora ubukwe, n'ubutaha hari abandi, n'ubutaha hari abandi. Reka mbwire aba bajene bari kurambagizanya, bari guteretana, no kwevariwa foundation y'urugo rwanyu, kwevariwa ishingiro ry'umubano wanyu, umusingi w'umubano wanyu, w'ubucuti bwanyu. Ese murakundana by'ukuri? Ikindi, imico yanyu murabona yajyanamo? Uyu muntu urimo urareba uyu munsi, uretse ikimero, uretse igihagararo, uretse akazi n'icyubahiro n'amafaranga, uretse wenda ibyo mwakoranye ari byo ushaka ko mwihutisha ubukwe kugira ngo mugere mu rugo vuba, ndakubwiza ukuri ko nubana n'umuntu kuko mwaryamanye se kubera ko yaguteye inda cyangwa se kubera ko wamuteye inda, mukabisisibiranya kugira ngo byihute mugere mu rugo, ntabwo nimugera mu rugo muzaba nyine kubera ko mwakoze ubukwe, abantu babatahiye ubukwe, noneho muri kumwe mu bantu, aribyo bivuze ko muzarambana. Ndabinginze n'abatarabitekereza, mutekereze neza amahitamo mukora, kandi mugorore inzira zanyu, kuko uko mubayeho uyu munsi nibyo bigena uko muzabaho ejo.
murakoze. ako kantu kanyina tubwiye ko icyo kintu ugira inama amakouple ariko nanone ari mu bibazo ariko nanone nibihe birungo washyira mu rugo rwawe cyangwa washyira muri couple yawe kugira ngo ikomeze ishashagirane ikomeze ibe nziza nacyo kitubwireho. Ibirungo washyira mu rugo rwawe, ikintu cya mbere ni ukuba umunyakuri. Ukaba umunyakuri ukavuga ibyo wifuza. Hari abantu babeshya kugeza n'ubwo babeshya ibyo bashaka, bakavuga ibyo bashaka atari ibyo bashaka. Akabeshya amakosa yakoze akavuga atariyo cyangwa se akayavuga yagabanyije. Mugenzi wawe rero nk'abantu babana buriya bavuga ngo abantu babumwe ntago mama muri umwe nyine gutya ku mubiri, yeguma mwarahuje amaraso, ariko burya amarangamutima bagenda yegerana ku buryo iyo umubeshya bimenya. Iyo umuntu atanyuzwa abyiyumvamo, ntamenye ikintu umubeshye ariko aba yumva ko ibintu mubwiye bituzuye. Rero icyo navuga ni ukuvuga ngo abantu babwizanye ukuri muri byose. Niba yishimye navuge ko yishimye, niba ababaye navuge ko ababaye, niba atanyuzwe navuge ko atanyuzwe. Nyine bareke gutwika ikintu nyine mu byiza no mu bibi. Niba umuntu akuzaniye aya mazi wivuga ngo yo ngo ndishimye cyane ngo nari nyakeneye kandi utari yakeneye, nyine vuga turakoze cyane ndishimye, ariko wijye kurengereza aho ngo nari nyakeneye uko nuvuga ngo urayakeneye azajya ahora yazana nawe kuko wamubeshye kandi washakaga ji, azajya ahora azana amazi kuko wamubeshye nyine ko wumva ngo yakeneye no, nyine tubwizanye ukuri yaba mu bikomeye yaba no mu byoroshye. Niba wakoze ikosa vugisha ukuri kandi ntutegereze ko baza kukubaza. Hanyuma rero nawe wakorewe ikosa, niba uzi ko utababariye, ubundi tuzi ko kubabarira ari ngombwa, ubwo nacyo ndibuze kukivuga, ariko niba uzi ko utababariye nabyo bivuga. Ubwo buriya nubwo wansobanuriye ndumva ntanyuzwe sinakubabariye. Nyine ukuri mu buryo bwagutse. Nshobora kujyana mugenzi wanjye ikibazo akavuga ati nukuri mbabarira ntabwo nzongera. Okay sawa. Ubwo mvuze ngo sawa we yumva ko namwumvishe namubabariye. Yego. Agakomeza ubuzima busanzwe. Nyamara njye sinamubabariye ndacyafite n'akantu muri njyewe. Izindi serivisi za kunsaba ntabwo ndibuze kuzimuha neza kubera ko nta mubabariye. Ndacyafite umubabaro. Nyine ibyo nabyo bimubwiye. No kuvuga ngo kuvugisha ukuri bijyanye na ya communication. Abantu bazi ko communication ari ukuvuga nyine mugahanahana amakuru, ariko amakuru muhanahana nayaye. Mubwije ukuri ko abantu birirwa bavugana kuri telefone, umugabo agiye ku kazi cyangwa umugore agiye ku kazi mugacatinga, ngezeyo mvuyeyo ngize gute, ariko mukaba mutabwizanya ukuri kandi muvugana kenshi. Nabo ngaba bamaze kugira inama bakiri batoya nabo birahari, mukavugana kenshi mukamara n'amabando n'amayinite byose, ariko nta kintu muvugana icyitwa ukuri mutakivuganye. Rero nandi kuvuga ngo abantu babwizanye ukuri byose. N'ubundi amahereze rega mubana neza cyangwa se mukabana nabi. Iyo bimaze igihe mubanye nabi ugera ukabastinga. Abantu bafite depression kandi kubera ko batavuze icyari kibarimo. Umuntu agahinda kakamwica, akabazi kari mugenzi we akamuteye kandi mugenzi we atabizi, azi kamubanira neza. Niyo mpamvu buri abantu batandukanye utagomba kujyamo hagati ngo uvuge ngo buriya ngo ubwambwiye kuri ngo buriya ngo wasanga wari umwana mwiza. Reka wasanga ibibazo bituruka aho udatekereza. Kuvugisha ukuri ni cyambere. Ikindi rero ni communication. Muganire umubwire ibintu byose. Nyine wongeyemo kwakuri. Yego. Hanyuma rero abantu bubahana, namara kubana kandi banakundana. Nukurusha kubwiza umuntu ukuri mukanaganira mugahanana ayo makuru mugagira communication nziza, ariko mutubahana. Hanyuma numara kumubahana mukundi, muri izi ngo hanze hari ibibazo byinshi. Abantu barikunda. Abantu barikunda. Reka mite ndagashyiramo. Bategashiramo. Hari igihe utekereza ubuzima nk'abagabo babamo. Ibaze kuba mu rugo nta firigo haba ngo harimo ibinyobwa byose. Umugabo nka Gerard agataha nijoro. N'urugero ariko. N'urugero ko ntabwo nkuzi pe. Kukubona gutya ko sinkuzi. Cyangwa reka twivugire n'umugore wese. Okay nka Gerard okay twagiye. Avuye ku kazi cyakameramana Samu yabikora. Kava ku kazi wenda arumva afite icyaka. Kugira icyaka ni ibintu bisanzwe. Hanyuma rero ugahamagara umushuti wawe nyine muziranye mukajyana ahantu ku kabari mukanywa icyo mushaka, icyo ari cyo cyose mushaka, icyaka nyine kigashira.
hanyuma tuvuge mukoresha nk'ibihumbi nka 50 urugero cyangwa se 20 cyangwa 100 ayo ariyo yose mukoresheje warangiza ukitahira ugeze mu rugo nta fanta yari hari kandi burya nta muntu udashaka icyo kinyobwa nyine kivuye hanze y'urugo kwanza urumva mu rugo wenda hari amazi gusa niba ari nk'umugore ko turi kuvuga ku mugabo ako n'abagore barabikora nuko nafashe ugiye ku bagabo noneho mu rugo wenda hari igikoma hari n'icyayi cyane kinane gihari hari n'amazi ubwo nyine kuko mu rugo wasize 10 cyangwa 5 cyangwa 2 ubwo urumva byakemutse ugataha wanyweye cya kinyobwa cyawe nawe araho ngaho mu mutima we kuko wamuhe yandi yo gukoresha mu rugo yiriwe abara haravamo ibi nibi byo kunywa igikoma cy'abana isukari gitunguru intoryi zangahe byose ntago azatekereza kwigurira fanta hanyuma rero wowe watashye icyaka cyashize uje no kurya n'ibyo mu rugo kuyo wasize wari ibyo ngibyo birangwa n'umutwe wamenetse ariko fanta ntazayibona hanyuma uraje ngo murakundana kuki utamutaniye agafanta ako kana nukuri hari ibintu wakora cyangwa se niba hari couple nziza nabonye ngo iyo umuntu yagiye nibwo abagiye muri mission niba yagiye he akajya muri restaurant akano kose ariye umukora ateka we agashira umugore we ibyo bintu wariye mu kabari nubwo mu rugo bya bihari siko bitetse kandi iyo mudu wari uri muri hari ahantu nawe ushatse waza mukayijyanamo nyine nukuvuga ngo mukundane atari byo byo kuvuga ngo nyine ngo mu rugo tuvugana neza ngo ntago dushwana ariko nyine ngira no twatuntu musangire ubuzima bwose ibyo nibyo bita ibirungo mukundane ni byinshi navuga hanyuma rero abari mu makimbirane abari mu makimbirane ikintu cyafasha abantu bari mu makimbirane ni ugutekereza bwa mbere atese ko turi makimbirane ndumva nshaka kubaka ngo dukomezanye cyane umva nshaka kubivamo iyo umenya ahantu uri rero umenya icyo gukora iyo ushaka kubivamo nta mpamvu zo kwirushya wenda Dieudonné mbwira birashoboka n'umuntu wageze mu rugo akavuga ati jye nasanze naribeshye mu masegonda make uwo muntu akora iki umuntu impamvu zo kwibeshya ziba ari nyinshi ikintu navuga ntabwo igipimo cyo kwibeshya nanone tugomba kumenya doze yacyo ariko umuntu ubona rwose ko yibeshye aho kugira ngo uhatirize wabivamo ukiri muzima kuko bishoboka ko wanabivamo warasaze cyangwa se donc waramaze kwangirika mu marangamutima izo kesi turi guhura nazo ubu ngubu nyinshi pe kandi wareba ugasanga uko umuntu ahatiriza sinzi wenda nimba utwara imodoka hari igihe ushobora gutwara imodoka ukabyumva ko mu majante harimo ikibazo ariko ugahatiriza ugakomeza ugatwara hakaba igihe ushobora no gutwara kugera ubwo yapine ivuyemo imodoka ikaberanguka abantu bari guhatiriza mu rugo icyo kibazo gihari hari ibintu bibiri hari ukuba icyo kibazo gihari nubwo wibeshye mushobora kugishakira umuti ukaboneka mwemba ariko kubera ko bisaba ibiganza bibiri gukoma amashyi nta rugo rwubakwa n'umuntu umwe ibi bintu bikunze gukorwa n'abagore bakizirika mu ngo ngo kubera abana ngo ibintu yashatse twarabiruhiye twagize gute namusanze nta kintu afite cyangwa ibyo afite mbyongeraho hagira umva ko nakoze divorce none ibi by'ikirokore cyacu cyateye hatazagira umva ko nakoze gatanya mu itorero banca urumva ese abantu tubana bamfata gute imiryango y'iwacu my friend ubuzima bwawe n'ubw'igiciro kurusha abandi bantu kurusha n'ibindi bintu rero niyo mpamvu navuze ngo hari uburyo bubiri simvuze ngo umuntu ubona ko yibeshye nahite aturumbuka agende oya nabanze arebe ko icyo yibeshyeho bishoboka ko yagishakira umuti ko hari urugero hari nk'umuntu ushakana n'umuntu wenda yaramuteruye ugasanga aho kugira ngo mubwire ngo nave mu rugo ahubwo yakwakira akanababarira wa muntu wamuteruye ni urugero nguhaye kubera ko izo kesi ziriho umuntu ugasanga ubuzima bwe bwose buhora buzirikiye ku kuba wamundera mukoreye ikosa muzana mu rugo se birashoboka ko wamubabarira uretse kuba yaraguteruye byibura waranamukundaga cyangwa mwarakundanaga
nimba noneho wamubabarira ubuzima bwawe nawe bwakomeza. Yego, nimba igisubizo ari yego, ngaho genda ufate igihe urire ubukumi bwawe, ufate umwanya wo kumubabarira, noneho numara kumubabarira mukomeze. Ariko nimba ari umuntu w'umunarcissist, yego, wikunda cyane, sibyo? Nimba ari babandi bikunda cyane, ugukandamiza, ukorera amafaranga ukaba utaza hajya, urugo rwose ukaba urwikoreye wenyine, nshuti yanjye ushaka kuzavaho uri umurambo, cyangwa se ukahava warabaye umusazi, bakuvura indwara zo mu mutwe, bakuvura diyabete, umutima n'ibiki n'ibiki. No, uretse no kuba noneho wakwanga kugenda ukibasha kugenda, ukazagenda noneho ugasigara univuza ingaruka za ryahatiriza ryawe. Na moteri y'imodoka iyo uhatirije irashya, iyo iyi modoka iba irangiye, iyo bazanye indi moteri ni nk'aba bazanye indi modoka. Hari umuntu ukwangiriza ubuzima, nyamara uwe iyo uvuye mu buzima bwe gutya uba umeze nk'aho ari icupa bateruye bagatereka hariya bagaterekaho irindi, sibyo? So kubera icyo wakwibambira umuntu, cyangwa se wakwibambira abana cyangwa iki, kandi abana ushobora kubajyana cyangwa ukabasiga, ariko sanity, ubuzima bwawe bwo mu mutwe bukaba buri intact, na bya bikomere bikaba bishobora kuba byaba ari bikivurwa. Kuko uyu munsi none dufite abantu noneho byarangiye. So mu magambo make, nimba ubonye waribeshye, ukeneye nanone kugisha inama cyangwa se abantu bagufasha gusesengura ibintu ubona wibeshyeho, ni ibintu byakwihanganirwa. Ese byibura mugenzi wawe yakwemera ko mugira ibyo mukosora? Nimba mugenzi wawe mutari kumwe mu buryo ubwo ari bwo bwose, nta rugo ruhari, kuko urugo ni urw'abantu babiri. Umuntu w'icyitiriro ntabwo aba arimo aragufasha kubaka urugo, nta rugo ruba ruhari. Rero abantu bave mu bintu by'ibyitiriro, abari mu bintu by'icyitiriro nyine babona ko bitakunda ngo bahuze bubake, ntibave mu cyitiriro inzira z'ikigendwa. Ariko ibi ntago ari ibintu turi bubwire abantu ngo bakore bahubukiye, ni ibintu bisaba ko hari abandi bantu babafasha kubisesengura, cyane cyane abantu babifitiye ubushobozi, ko abantu bose tubana nabo ntabwo bafite ubushobozi bwo kudufasha kwanariza izo situation no kugira tumenye uko tubigendamo. Reka tunagane ku musozo w'ikiganiro cyacu. Ni ukuri twishimiye kuganira namwe, nkeka ko benshi twungukiye byinshi cyane kuri couple yanyu, ku buryo mubanye, ku byo mwaciyemo. Ni isomo rikomeye cyane, kandi tuyifurize ibi byiza, tuyifurize no kuzarambana byiteka. Amina.